abakurikiye Menyesha TV twongeye kubasuhuza tubaha ikaze kuri cano yacu yitwa Menyesha TV. Uko muri kumbona rero nanjye ndifite icyizere gifatika rwose ko nicaranye n'umustari. Ko ndi kubivuga nugira icyo byumva. Oya ndabyumva cyane. Uri kubyumva cyane. Rero turi kumwe n'umustari aramuramuzi cyane yagiye aca henshi cyane agiye kutubwira. Ariko uyu munsi noneho tukatwagize amahirwe yo kubana nawe kuri Menyesha TV by'igihe cyose. Ntabwo muzongera kumubura kuri cano yacu. Ubu ngubu ya mizigo yose yajyaga azengurukana ahandi ku mateleviziyo atandukanye, ku maradiyo atandukanye, yose ubu ngubu ni kuri Menyesha. Ahubwo abakunzi bacu ebana, noneho ibintu mugiye kujya mubona ntibisanzwe. Rero mbere yuko dukomeza, reka muhe umwanya abibwire, uvuge CV yawe ku bijyanye n'ibi bintu tubamo bya social media. Yes, hello my people, my name is Fidel Mboneye. Ndabasuhuje cyane mwese aho muri ku mpande enye zose z'isi. Ndabiza benshi muranzi isura si ubwa mbere muyibonye, cyane cyane abantu benshi mwamenye kuri Afrimax n'izindi mbuga nkoranyambaga cyangwa kwa Pastor nyakwigendera Pastor Theogene. Hanyuma rero ndi hano kuri Menyesha TV, nje gukorera hano kuri Menyesha TV. Amakuru menshi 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 mutabasha kugeraho, buriya harimo n'abantu baba bafite gatushi rega amakuru batajya babasha kuyakurikirana neza. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo amakuru kuri Menyesha TV ahangaha rwose muzajya muyakurikirana gatanu kuri gatanu. Irungu rwose ndaje ndibamare, turaje turi bamare, amakuru rwose arahari. Amakuru kandi meza y'ingenzi atari ya makuru y'ibicupuri yayandi nyine yandi muhazi, si muyazi se, amwe muhazi. Twebwe tuzanye amakuru original. Niba ushaka amakuru nyayo original, jya hano kuri Menyesha TV. Ariko hari igihe wakomeza gukanga abantu wowe ati amakuru nyayo yayandenya, tubwire ubundi soko y'ayo makuru iva hehe, ni kihe cyizere? Ese waciye kubihe bitangazamakuru bikomeye uvuga uti kabisa njyewe mba nizeye ko mfite amakuru abantu bakeneye? Yes, murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo ibi bintu ngiye njya kubizamo n'abantu benshi barabizi, nagiye ngenda ntabwo buhamya ahantu henshi agiye atandukanye. Njyewe ndi umuntu icya mbere nagiye kunyonga abantu banga kwicara ku igare ryanjye ngo ndibate munsi y'umukingo ngo sindeba. Kandi icya mbere narize, mfite amashuri, mfite ubwenge bwanjye, hari byinshi nzi, ariko nkajya mbona nta ntuza y'ibintu bijyanye n'imbaraga abantu barimo kunyima akazi. Hari n'igihe nakoraga ubuyede byajyana nimugoroba bakampemba amandazi abiri dikada, abandi bagahembwa amafaranga menshi. Ibyo ni ibintu nabonye, ariko nagiye nkurikirana bano ba Lucky Dube, bano nyakwigendera Lucky Dube n'abandi bagiye bakora ibintu bikomeye. Ndavuga ati wayi, kuki njyewe ntakora ibi bintu? Nibi ko mfite umuvandimwe tuvukana yitwa Karabukimana Patrick Nuriya wakoranye indirimbo na Clarisse Karasira. Hanyuma twihe intego tuvuga ngo uko byagenda uko ari kuko for better for worse, abantu babyemera ko tuzamuka, batabyemera tugomba kuzamuka. Kuko icya mbere ni njyewe ubanza, ubundi mu filozofi yavuze ijambo rivuga ngo kuvuka uri umukene si ikibazo cyawe, ariko gusaza uri umukene ni ikibazo cyawe. Bivuze ngo kandi rwose, yes, kuvuka uri umukene ni ikibazo cyawe, kuko ikibazo kiba kiri ku mikoro y'ababyeyi. Ariko iyo umaze gusoreka bakagucutsa ukaba umuntu ukuze, iyo udashatse amafaranga ni ubunebwe bwawe, ni ubujiji bwawe, ni iki? Urahiga, iyi si ni iyawe kuba waravutse, iyi si uyifitemo uburenganzira. Murakoze cyane. Yego, ahantu waciye watubwiye henshi. Ariko wenda nushiraho abadukurikiyeho gatoya nka connection y'abastar ufite muri iki gihugu. Njyewe bo nk'abantu benshi barabizi, ntabwo ndi bujye ndondora ngira ngo rega ababizi baba babizi. Abastari benshi ndabazi ko tuziranye, ntabwo nirirwa mbavuga, ariko abenshi turaziranye. Ese niba narakoreye kuri Afrimax Ngabo Jean Pasteur muramuzi, yari amuramuzi ni benshi rero ngiye kwigira gutya, harimo benshi bavuga ko nikina. Oya, ubusitari ni ubwacu, turabufite, nta na ngombwa nabo bakomeye barahari. Njye niyo umuntu akomeye nshatse kumwaka interview ya kanyine, ndigenda njye ntabwo njya ninginga. Oya, ninginga ibikize, zinginga Imana yonyine. Okay, noneho ntacyo wamaze kudukumbuza, noneho tubwire niki uzanye kuri Menyesha kivuye muri life y'aha hanze kuri social media. Yahanze niki utuzaniye kuri Menyesha? Ikintu nzanye kuri Menyesha, kuko n'abadukurikiye muri background bari kubona Menyesha ni team itari ntoya. Muri background muri kubabona aba ni abakinnyi bakina amakomedi, bakora ibiganiro, harimo abantu b'abanyempano batandukanye cyane. Niki wowe uje uzanye
kiza kumotiva aba bantu bari kuri Menyesha TV? Yeah, ni ukuvuga ngo ubundi njyewe ndi igitabo kirimo ubwenge bwinshi, kirimo ubumenyi bwinshi. Yego. Iyo igitabo gifite igitabo cya njyewe uko ndi igitabo, ndi igitabo gifite amapaje menshi. Iyo ngiye kuvuga amapaje mfite, ahubwo soma ku gifuniko uvuge njyewe Fideli, njyewe mfite byinshi nzabagezaho, tuzafatanya. Ikindi tuzajya tubaha amakuru nyayo yizewe, kuko urabona YouTube zimaze kwandura, YouTube zimaze kwandura cyane. Abantu basigaye bakina ibipuranka, abantu bagasesengura n'imirambo. Urasesengura ikariso y'umuntu runaka udafite abadayimoni. Twebwe tuje kubaha amakuru nyayo, apana kuzajya muvuga ngo si inkuru ngo si pranka ngo ibi ni ibiki. Inkuru ni muzajya mubona titire mujye muvuga ngo ibi bintu ni sawa, birejejwe, biremewe na padiri aba yabisengeye n'abapasitori. Ako ubundi ni iyihe nkuru iri trend uyu munsi muri iki gihugu cy'u Rwanda waba ufite mu mutwe wawe? Twumve ko koko ufite amakuru abagezweho. Niye nkuru uyu munsi iri kubica bigaci? Bo, reka ndabisubiza uko bimbaza. Mbabareye cyane ubwo nyine n'uko ngenda murongo. So no kuvuga ngo njyewe mfite ikintu, ni byinshi biri trend hano ku mbuga nkoranyambaga. Ariko mfite ikintu cyambabaje njyewe ku giti cyanjye nka Fideli. Nabonye ntuzi wiya ngo DJ Buha, ntuza Jihad. DJ Brian. Oya. Jihad. Akora kuri radio ntuza iriya isibo. Akora no kuri B+. Akora ni ku maradiyo menshi. Bara bose ni inshuti zanjye n'abitwa ba Eminyawe. Ariko Jihad hari umugabo witwa Yago Pundati. Yago, respect for you, uri inshuti yanjye, ariko ibiriya bintu wakoze byo gufata ubusa bw'umuntu, ariko Yago Mana, reka nkubwire, ni ukuri kw'Imana bishobore kuba Sarongo yaragukubise ikinyuguri mu mutwe ukibagirwa, ni ukuri kw'Imana. Biriya bintu wagiye gufata ubusa bwa DJ uriya ntuza Jihad ukabushyira ku mugaragaro. Noneho Jihad ngo ikintu kinsekeje, hari interview nkurikiranye nona, nawe arabyiyemereye ngo umwanya w'ibanga ngo urasennye neza, ngo ngucishije w'umusena, ngo ngabantu ngo reka yongera gupostinge ngo bawitegereze neza, ngo ni runini, ngabantu ngo baramubwiraga ngo ni gatoya, tuto kadayimoni. Jihad reka nkubwire, nutihana ibyo bidayimoni ni ukuri kw'Imana, akabwire sha urimo urampeza abadayimoni. Kandi reka nkubwize ukuri, niyo nkusengera ibyo biradiyo uzabivaho. Izo radiyo uzaziva, kuko urimo kuvuga ibintu. Jihad uri umuntu wiyubashye, umuntu ufite icyanwa, yabye izo si suna, ufite suna za danje, uri umuntu ukunda kwambara, ngenda gukunda cyane, ariko biriya bintu rwose ihangane, murekere aho ngaho. Gusa Yago nawe, Yago ariko yatinye Jihad. Yago yatangaje itangazo kuri ntuza kuri Instagram, avuga ngo agiye kujya Uganda, kumbi yagira ngo ntuza atamuniga Jihad. Kuko iyo yinashaka yamuvunira mu isi ako bose kari bisorera. Oya, Yago yahise atangaza ngo aragiye, aha nijya yaba agiye no mu buvumo, agiye kwisunga babandi bajya mu butayu akabumaramo nk'iminsi, bazi ko yagiye Uganda, yarangiza akazagaruka ntuza Jihad, umujinya warashize. Ariko Jihad yarakaye bya danje. Iyo nkuru se ugira ngo abantu bari kumenyesha, ntabwo bari bayifite. Izo zose rero n'izindi zirenze zaje. Oya, n'izindi zirahari, n'izindi zirahari, ariko hari ikiganiro nshaka kuzakora vuga kuri bano batipe biyise ngo ni imbwa, ngo niba ari ingobe ry'imbwa. Batipe barasaze, mani bari abatipe nta n'ikiburamwaka bakandagiyemo. Umutipe araza nta kiburamwaka yakandagiyemo, akaza agasesengura ibintu atazi, ngo urabona ngo yanga umuryango ukuntu bawurambitse, ngo bari kugaramye, ngo bari kugira gutya, ngo uriya mukobwa ngo yafashe ku rutugu runaka. Bari abatipe nimba ari amashuri babura, leta ko yatanze amashuri ku buntu, mwagiye bisubiye mu ishuri byibura mukajya bakabigisha ukuntu bakora ibintu byose ku murongo. Rero njyewe amakuru dufite ni menshi kandi ndi tayari, kandi murabizi muri inshuti zanjye na karabo k'Imana, tuzazana n'abandi batipe benshi, tuzazana b'abastari, tuzabazana, turi ready kubakorera ibyo mushaka. Mwebwe musharinge, mukore share, mukore subscribe. Gukora subscribe hano kuri Menyesha TV nta kirungurira bitera. Nukora subscribe ntabwo uri bwibagirwa umuryango utahamo. Nukora subscribe ntabwo uri butahe mu bisheke ugira ngo ni inzu. Umuntu wakoze subscribe aba afite ubwenge buri furu ahangaha. Rero kora subscribe, ibintu bigende neza cyane. I love you so much. Murakoze cyane abari badukurikiye. Ibyo babasabye mubikore n'umutima mwiza n'umutima ukunze, niba koko mwifuza ibyiza. Uyu ni umukomedie, ni umuhostaz, ni umuntu ufite impano nyinshi zitandukanye, azadufasha muri byinshi kandi azabanezeza. Imana ikomeze kubarinda, mukomere, turi kumwe, ibihe byiza, ibyiza biri imbere.